Nyamukandagira rero Dar es Salaam ni Kigali hose hategereje hari abakinyi vite Dar es Salaam hari abitegereje kwakira mu Rwanda witwa Ramine Ba turaje tumugarukeho ariko ifite urugamba rukomeye cyane uyu munsi rwa kimwe cya kabiri cya Sekafa Kagame Cup ya Dar es Salaam ni kipe ya Al Hilal kitegerejwe isamu nibutsa ko kuri Esperance saa munani ubundi byabavyiza uhageze saa saba ugafata umwanya fata umwanya ni harira ibyakumanywa ibuka harira ibyakumanywa ifunguro ryakumanywa ukananywa nyine isaa munani barabereka uyu mukino wa APR na Al Hilal iminyanya ni mutayicakira hakiri kare uraho Esperance ni okureba rwose rwose yabarangire neza abantu ruguru yo kwa Rujugiro hariya imbere y'amarembo y'ishuri rya Petit Prince kra ya yindi wicara mu kilometero ku gahanda ka 2024 ubu Minyoni ari gutegura intebe akaba bafite n'abakobwa bafite utuzina twiza Minyoni andi windi uri bayo ni mwiza ni buhe na Mutoni na Mutoni undi kuko nzi ko abakobwa ari bumenya amazina cyane ya na Kevin ubwo bari gutegura intebe bazitunganya ku buryo ibyicaro byanyu bari kubitegura byaba byiza muhageze saa saba mukarebera twizira muri Nyamukandagira APR uyu munsi iraza kuba imanuka mu kibuga ikina n'ikipe ya Al Hilal Al Hilal rero baraza kuba bakina nk'uko babivugaga nuko umukino uri ku isaha saa munani z'amanywa ni umukino ukomeye cyane wa kimwe cya kabiri ubundi wagomba kugaragara ku mugoroba nuko babihinduye agomba kuba nka saa tatu agomba kuba ku ruzuba na saa kumi n'ebyiri gutyo kubera iki se bata abantu bavuye mu mirimo kwa gatanu abantu benshi baba basoje nta rwitwazo oya n'ubushyuhe hariya Dar es Salaam nijoro se ho ntihashyuha hari imvura Yes ubwo rero na APR mutangazaje jo wari watubwiye uti hashobora kuza kugaragaramo impinduka mu bakinyi bari bukine nabonye witwa Gilbert Barafinda avuga ati cya gitego cyanjye ngendana uyu munsi rwose ndakifuza cyane ariko aracyifuza yibuka ko Al Hilal niratsindwa igitego n'iki na kimwe ifite abakinnyi babiri bayoboye abandi mu gutsinda ibitego byinshi ariko gihe unabatubwire ifite uwitwa Mohamed Abdelrahman Yusuf umaze gutsinda ibitego bitanu kapiteni wayo gisamagwe bya bindi uvuga ngo shyira igituza cye fiti jigo bafite Mer Bitero wa kabiri ubwo muri Sekafa uwo bita Adama Kulibali afite bitatu bakagira n'uwo bita Salah Eldin Adel nawe afite kimwe ubwo ibitego byabo icyenda bimaze kugabanywa n'abakinnyi batatu ayumva APR watsinze byinshi ni kimwe kimwe bitatu mbawo macu kwemeka mama dusi na muzungu siko bimeze kamwe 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 ikina nka ekipe ekipe irakinika turikamata ubwo rero ni umutoza Florent Ibenge ndetse na Darkonovic Ibenge rwose iyi bari opportunite kuri we gushimisha abayobozi be ariko Ibenge nta bakongomani agira mukuru n'abamama wa mungu abakongomani ntabwo bakibabereka bazi baro cyane agiye bayivamo abakongomani rega aba bantu funga ifaso se wari batwaye ntabwo yamwirukanye nari n'uyu wagiye muri Simba niho yakinaga ntuzi uyu Fabrice Ngoma Ruamba ariko abakongomani si ugira ngo abantu badakina batirira araha ziriya kipe zidakina umupira ugira ngo bazigumamo ubwo rero Yes mutangaza tujye muri APR rero APR izo mpinduka ziragaragara gusa rero nidase tubanze twemeranywe ikipe bita Al Hilal niyihagaze neza muri Sekafa ariko na APR mu bimaze kugaragara ntabwo biraba bibi kuko ntiratsindwa nayo imikino ibiri yayitwayemo neza undi irawunganya yabiri tuba tuvuga ngo ikipe ihabwa amahirwe ku rupapuro iba ariyo Al Hilal bijyanye n'ibyo wavugaga by'uko ufite abakinnyi batsinze ibitego byinshi cyo ni kimwe ikaba igaragara nk'ikomeye APR nyine ikaba ifite ibitego bike n'amazina y'abakinnyi Al Hilal irusha APR ariko mu mupira muri iyi mipira yo gukuranamo no guhita utsinda utaha undi akomeza ikipe biraba bishoboka byose
hapere shora kuza rwose bakanganya ubusa kubusa cyangwa tukuramo kimwe kakiryama heri hira karita bikanga rwose icyo twibaza rero APR umutoza ari ikipe yakoresheje kuva ageze mu gihugu cya Tanzania itarigeze ihinduka ese uyu munsi umuserbe Darkonovic aricara babakinyi bamuhesheje amanota 7 abahindura uyu munsi aho turakira hakabazo keretse hagize umushuka kucyumvirizo cyamutangaza agi ngo ko bishobora kubadirika oya si cyane bimeze biterere 11 ishoboka ape rero 11 bashobora kuza kubanzamo umutoza yagiye ategura myitozo nubwo yagiye yihinduranya amatactique menshi cyane ku munsi weje uje navugaga mvuga ati hari ibyo yahinduyemo cyane ariko yongeye yimera nk'uwisubiraho bitewe nuko yababonye wenda myitozo APR mwizamu nkuko bisanzwe ariko mbere yo kugenda akabazo twibajije nta muyobozi wagiye gukikira APR wayo kabange ni uki yoboreka kumubeshyera ntago jorigine ari yakunawura jine se n'umuyobozi umuntu kabange n'uri umuntu w'umubitsi naja usa ari umufana ari umufana wa mukasa se n'umuyobozi n'urezi ubwo numva kabange ari we muyobozi nta muri rusange nta muyobozi ubiki mukasa mukasa niwe nzi wagiye ku gatandatu ku gatanu ejo taji Machiru ya kwa gatandatu wigishize ni wagiye gemaze icyumwe sa so umuyobozi n'umufana ntabwo nta uri muri strictire ubuyobozi uhari wababajije wa muntu kareka kuba ariko turimo turaganira none se wowe tubwire chairman wa APR ari Kigali nta uhari nta uriyo vice chairman rero ibigano byanjye nayo ari bikeye rwose nta we mu zindi nzego se uba hafi ya APR wenda ngo bagiye bakoma ku ambasaderi cyangwa se uhagarariye ingabo hariya militeri muri ambasade usanga ajya kujyayo ariko nawe ntabwo ari umuyobozi wa APR nyine ubwo nyine wenda ahita ahagarara ikipe nawe ntabwo nakubwiye ariko mutangaza urumva ko ntabwo ari byiza nawe nakubwiye rundi dasi wari umuwari uyoboye ingabo majyaruguru urumva burya nka chairman afashobora kuba afite inshingano kandi z'igihugu zinumvikana ariko nka vice chairman yakabaye nawe baramubwiye uwo baramubwiye bati yarabwiye ati APR tugiye gukina nayo hari Musanze agati iyo kipe muyikanire araza no kumyitoza akajya gutegera abakinnyi abakinyitoza avuga ati ebana muvane munakona mucirane ndebe uzafata bari abakinnyi ba APR yana ku mugoroba agiye ubona ka telefone karaje aramubwira ati fande rero niwe nta muyobozi wa APR uzaboneka niwe uhagarariye iyo kipe aho ngaho ahita aza ati kandi uyiteho neza ahita ahamagara ati mwishakire hoteli nziza ahita ahamagara byabike ati jya binira bigisha yahinduye imbuga ati jya binira bigisha hagira ukandagira umwana wacu ati ndamukunda ariko rimwe twavugaga APR ikwiriye guhindura strictire igahindura strictire gute igashaka umuntu ukurikirana ubuzima bwayo bwa buri munsi ni ESG nyine akabaye muyigira yaba ESG ni ESG nyine uhoraho ntabwo biriya bya kafu bya lisensi bya ferwa kwa mugenda mu gaturika mu barabeshya barabiringaniza nyine ugasanga rejisi urababeshye ko ari ESG ariko ariyo poste bamuhaye birakwiye cyangwa ugasanga ni Georgine bashize ngo Georgine ngo niwe uri gukurikirana ubuzima bw'umunsi bwa buri kipe ibyo cyambere cye turabyemeranya ko atabishoboye ntawe yawe yaba mu kontabure wicaye muri ofisi ntawe uri kubara amafaranga no guhemba abakinnyi n'ubwo abarwarega muri sisitemu y'imiyoborere yaje ubona ko babarwa mu rumva yaboreye y'ikipe ubundi bakakwiriye kubaho umuntu si wo wicaye muri ofisi wamanutse akaba yarajyanye n'ikipe ndetse kuva ku munsi wa mbere nk'uko kamarade yari ameze muri APR kuva yagenda nta muntu wese ugaragara nk'uko kamarade yabaga agaragara nk'uwo wabahamagara ukabaza kamarade akagusubiza cyangwa se muri rero ndazi ni bwa APR yagiraga umuvugizi ariko kamarade iyo mwahuraga akagusubiza ibintu wumvaga ko akuri impangatanyije neza ariko anakurikira ibyo akanakurikira iyo yarumvazaga n'ibintu ukumva arabizaza amakontarazi mu kinyazazi igihe umukinnyi twaguze akakubwira ibintu wumva ko yabikurikiranye cyangwa se ariko ubu ko bari bashyizeho Masabo ariko akaba ari wenda we yari yisaziye ntabwo yajya avugaga nta uburenganzira bamuhaga ariko hari ijambo yabwiraga nk'abantu n'abakinnyi bakabona ko ari umuyobozi bari kumwe nawe yewe na mbere hari rega na ziriya mbaraga bari barahaye eto ntibazane n'undi wambaye ufite imbaraga nk'iza eto bakazimuha naho ubundi kumbwira ngo ikipe iragiye nta muntu ifite cyangwa mugarurire tubigenze aba yagenda genda none se wari ariko se kuki ibintu byawe wabiretse si umukozi se mukozi wa yari umukozi wa nyine nakorere mu rugo ashaka kandi kazi none se ubwo rero mutangaza ubutumwa eto urazana ubutumwa ubutumwa bwaje cyangwa mushyireho umutangazaje umutangazaje sage wereka nabyo nge ndashaka umuntu yagenda ndashaka poste umuntu uhoraho ujyanye na APR kandi uhagarariye ubuyobozi pere ifite umuvugizi Tony muhamagara umubazi Tony ni ibere ina ntibone se arimo arakora transfer kwa yashinzwe ibya ITC ntabwo mfokese raho ngaho
siko nta muntu wo mu ikipe wagiye fatika nta nibyo ubwo ubwo nibyo mutangaza kuri Kigali n'umuvugizi ugize ubugira wowe unzu rugamba akajya kuvuga ngo urugamba turakomeka ariko umuvugizi aba muha makuru urashaka kumera nka kantano bavuga ati iradira uvugira Kigali kandi ntabwo ari kantano kantano ni bamabiri anuza basomana na kantano nuko yavuga ya India hunze iri ku Gisenyi ati murumva radio Rwanda ivugira Kigali kandi radio yagiye kera ubwo koko ibyo wabyemeza yes cyangwa atareka ziza avuga ngo Saddam Hussein ni umunyamahanga w'ikipe wicaye i Kigali ngo Saddam Hussein ngo aracyayobora Iraq kandi yamaze kugera mu mwobo munsi mu gice abakunzi ba IPR bahageze abo muri fan club tw'umurava gaga yageze icyapa ndabona nyereka ati turakimanitse arida yageze chamanzi rwose bamaze kuzamura iyo bitumurava fan club bamaze gutereka abana banderore yabo nini bari tayari baravuga bati batansi umuntu wagiye n'intwari mu mwite intwari mutere ya gaga no mukunza IPR n'ubonera n'undi wavuye i Kigali nariyo dad akijyana dad ejo niwe muzi umuntu akubwira ati ubuzima bumeze neza hano aragotomera igicupa gadi witwa dada niwe muri protocole yapfa aramuzi aramuzi kwa muze bate shamiro nzika dad Okay. Yes, wanashyiraho n'iki cyapa boy chopa na kiguhaye wereka abakunzi ba IPR ko bagezeyo barabagezeyo yajyanye nande kuko arya yabaye kijyanye wenyine cyamuze ntimwagiye muri bangahe nacyo kikimenye abo bantu ndabashima rwose bace y'ubutaka akiyanda akajya gushyigikira ikipe kuko aha niho ibimukeneye gaga rwose naza murava fan club umuramutse rujugira riyo rujugira we yagiye kera na Juvenal yariyo Juvenal za van apere yagiye kera yayobotse yarayobotse bamukasa baramubuze cyane naba karimu nukoze karimu we ngo ibintu biranoga neza karimu we cyari negotiation ya yes ubwo rero mutangaza gitwayinjiye twayinjiye nyamukandagira mu kibuga ubwo rero 11 bashaka kubuza kuyifashisha nuko nzira mwiza baver urumva kabiri Gilbert kajeje hakaza gatatu ni Claude Axe ni babandi n'ubundi ni Clement na Yunus nibisanzwe rwose bisanzwe Dawuda imbere yabo ni hashaka kuza gukora impinduka akavanamo Luanga ashobora kujya bench hakaza rero ruboneka ndetse na Ramazan ku ruhande ni muzungu ndetse na barafinda nk'ubisanzwe namba 1 ubwo barampute baracyari babandi ntacyo nagishya beretse umutoza muri tactique nyine yagiye hinduye ikipe cyane urumva kubera kureba ati hano nshobora kuba natsinzwe nazana bataka bahe natsinzwe natsinze na defanda gute aho niho barampti bagiye bagaragara mu bataka urumva abandi ni uyu na washobora kuza gukina ende ni Johnson Mwadobo Chidiebele no poto nabonye pe sinzi uburyo niba bakase kafare fashe koko nka pre season bakase kafase niba bibonye ko numukinyi utanditse muri 18 ugira gutya akabana arasimbuye kugisanga liste bagwaye siyo niwabibonye simbura ubwo rero ikintu nabonye muri sekafa mugani na Shibubu yagiye mu ahita ubuna arakinye ubwo rero no vuga ngo sija sekafa byo bibona bigize ariko mu bakinyi nawe yateguraga ubwo impinduka zishoboka ni kuri Seydou Daouda ushaka kwinjira mu kibuga ariko numva kiyateguraga uyu nguyu w'umunyanigeria rwose ni bakinyi yateguye ari Usuane karacyara agasaraba gatukura nyine nawe ari mu bakinyi bateguye imyitozo yabanze ariko yeye ni uko ushaka wagira ngo wajya umuhungu umugore buri munsi ariko ujye umuhungu Richmond Lamte ni benshi ntabwo ari abo Mamadusi biracyari uko umusimbura wambaho mama umaze wahindura umukinnyi watsinze ibitego byinshi biheze kimwe ngo ni byinshi oya ariko ibyo yatsinze muri shampiyona umwaka utaha aracyabigenderaho none se si irushanwa ryo kugireba abakinnyi none se we si nani ijanwa bajyanye kureba abakinnyi wowe ubwo nakirimo Leonidas ko twanze barashaka igikombe urumva nyine baragishakisha abakinnyi bamenyeranye muzungu se amenyeranye n'abakinnyi bape ako se nakubwiye ko muzungu amaze igihe muri ape kingana gite gitoya cyane gitoya kibare
anganya nabandi kijya kungana ni cyasuwane eh sawa sawa ah umuntu wari uhari ku mukino wa police suwane yari hari ku mukino rero wanuza wari on sport wa 15 ku itariki ya mbere ikara kamace kamwe kamace kamwe se neza komeza myitozo ku wa mbere ah uyu muzungu yabonye ntashirimo umuntu bamaranye sawa nyine wowe iyo ushaka kuvuga icyawe ikikuri ku mukino kivuga yego ari kirimo ikiri mufuka wawe se ndakiza ubu ngubu genda ukibaze nawe umutozo wa pechi muri iki muri mutima ko nge nditondera kuvuga umukino urangiye uzavuga ndasesengwa urabiringaniza gaga ati twagiye turi umunani mu murava fan club kabisa no munani kabisa abandi ba fan club gaga mwahuriye nzira haje murava ni wa uri twafunguye ku kicukiro niye ubu murava harya no wahe naye bakicukiro ngira ku kicukiro kicukiro niye ten oya ni yindi nkora yihije oya nagari nkora mutima aje mwari kokereje ati miyoborere ni sawa cyane oya byari mu nzira ati steve steve ya kicukiro ko ni nkora mutima ari ya vip nagari nk'ibyo ngibyo wabonaga bigiye kujya mu oya ifite n'abafana niyo kabanga hagarari hariya nawe hari no nundi mudamu badamu babiri wabonye hariyo nundi mugabo umwe nda nuko ntibuka izina rye neza abo bose bariyo hariya kabisa okay ubwo rero reka dutegereze match ikiriho apel birayisaba kwigamata ku rupapuro ikipe irayirusha ariko ibyo gukuranamo nkuko rero ndasu bivuga biratungurana apel ishobora kugira gutya rwose za gushyiramo imbaraga ikaba yayisezera cyangwa bakajya banajya no muri penalty byose nibishoboka gusa n'umukino uri buze kuba uryoheye ijisho ko n'abakunzi bayo rero batubwira uko bawiteze ndabona na ba Rujugiro bamaze kwisiga kabisa ntera gafoto ati turabakurikiye aha ngaha yanditse wabadukurikiye cyane Rujugiro ugubwe neza abandi mwese rero ngo mbona abandi rwose aho ngaho mwajyanye buri ngo Salpongo Salpongo bamuhembye kumujyana i Dar es Salaam ariyo bajyanye Salpongo basiga umuvugizi w'abafana cyangwa Salpongo ari ijyanye wabona ari itegeye wabona ari itegeye wazabwiye ariko uyu munsi ubwo byashoboka ko yitegeye uzi ko Salpongo bose yagiye guhahiwe nta biriya amafaranga musinga mu 300 arewe none se wagize ngo ubundi abarya amafaranga ya peri baba batayakorera ubundi baba yakorera inyongera none se bazira mu nyongera oya abafite utubari abafite izindi n'ibiki n'ibindi bikorwa bitandukanye babura kurya na ya APR yandi yo kugura abakinnyi baza guhura nayo ya Ibenge ngiyo rero Swadi batanze muri Sekafa ariko bongeye mu wundi witwa Aristide Emmy harimo n'abandi bagiye bazamo nyuma bakeya nk'ababiri okay ah Salpongo aritegeye bamukabukiye ngo na misiyo kakozare undase nukabyo kurushye wari wano ariko no muri reyo bayamuhaga no muri reyo bayamuhaga ruburika wa mbere w'icyumweru gize nagiye gutaka yarakameze nabi muri reyo ayahese aya we na Rujugiro wari wagiye gukata ijitaha sinzi umuyobozi wabagobotse nawe uri muri ibyo ngibyo yaje byihorere byabyihorere abantu bagiye na bisi gahama Mwanza hehe gutyo hagendaga nyine bahangira none se wagira ngo bagende ni ndege squad yabo ndani ikomeye irimo abanya Senegal yes kabisa ubwo rero nibyo reka duhita tuza tujye muri Rayon Sport irategura umukino na Gorilla ifite mona makuru menshi apere twayisoje saa tanu zirageze reka twamamaze tuze uradukubitiraho gacyari